Ndashaka umuntu uzapfa vuba nyine, nanjye nkahita nsigarana Yewe imitungo. Kagisaza cyanjye kiri ahangaha. Ese burya wamubonyeho imitungo? Mbega ibintu byose tubikora kubera inyungu. Ariko waba uduhaye akanya, waba uduhaye akanya. Okay. Nta kibazo. None se Ukuntu meza, ushoteye neza, uri bogari neza, muke neza, ko nagukunze, ese ko wacecetse? Ntishajya ubohoka, uvuge nyine uri sérieux, wishimire umuntu wakwishimiye. Ntiramenya n'abakobwa njyewe. Shajya ubohoka, reba ukuntu uri umusore mwiza, uteye neza, uhagaze neza, uburyo nakwishimiye, uburyo nagukunze. Urimo uranyigunza, urimo uranyitarutsa. Ntabwo ari ukukwitarutsa, ahubwo nawe rwose urantunguye. Cyane ukagira amasoni kandi uri umusore mwiza cyane. Ukuri ntabwo nahise ko nagukunze, ndabigenza gute? Urabigenza ute? Nyine tuzabiganiraho mu nyuma. Byari sinagira ngo umpe igisubizo uyu munsi. N'igisubizo uno munsi? Reka nanjye mbanze njye Ntajya urara kubitekerezaho. ubivuze. Urara ubivuze. Reka ngende kubitekerezaho, nimba ari Umunsi ubwo ngombwa urumva naruhuka gute kandi nshaka kuruhuka, nkumva ko nyine nawe wankunze nk'uko nanjye nagukunze? Aho humura, nzaguha igisubizo cyiza mu gihe cya nyacyo. Mwese basi hari ubwo ujya ukunda ngo umbwire ko iki cyizere nkigire ko nzakundwa byibuze. None se umuntu udakunda ubundi abaho? Kereka atari Se wowe umuntu. kurwawe nduzi ruri kure cyane kandi ngewe nkaba ndi hafi. Oya, ntabwo ruri kure. Oya shawe, mbwira, njye ndumva ngushaka cyane kandi byihuse. Wumva ushaka cyane kandi byihuse? Bidatinze, bitarambiranye. Eh, Mwese ubundi waje ukajya kunsura, ugenda ujye kunsura basi. Ntabwo nabiteguye, ninza nabiteguye Ntabwo nzabikora. utinda mu rugo, ni nonaha turahita tugaruka, ntabwo utinda. Ubwo rero, ariko waba uduhaye akanya, waba uduhaye akanya. Okay. Nta kibazo. None se wazanye umugore ukuze, ukumva mu mutwe afite uriya mugore arakuze, uriya azubaka urugo. Impamvu nanjye namuzanye akuze, ndashaka umuntu uzapfa vuba nyine, nanjye nkahita nsigarana Yewe imitungo. Kagisaza cyanjye kiri ahangaha. Ese burya wamubonyeho imitungo? Mbega ibintu byose tubikora kubera inyungu. Ahantu hose bikora kubera inyungu. Uriya mugore azubaka, uriya mugore azubaka. Nabonye mu mutwe hiwe atanga ibisubizo, atanga ibitekerezo. Umuntu wemeye akakubwira ati: "Buretse kubana nanjye kubera ufite 2000, nzaza ufite amafaranga", urumva adafite mu mutwe nawe kandi ari kwishakisha. Erega mani, nawe ni umufiyemere, abafiyemere baba bazi ku bwenge wa kintu. Ntasobanura, urabona asigaje imyaka ingahe? Kuko imitungo ndaje nyisigayemo, n'ugusunga afite n'imitungo. Reka. Ahaha, amakumva narayakuruye reka. Ngatangaye impamvu wahapfiriye, waharyamye. Siko burya udakina. Oya, nta gukina muri kino gihe. Mbese abantu bose ko basigaye bareba ku mafaranga, inkunga se ziracyaho kubivaho? Wapi mani, ntaby'inkunda. Ntaby'inkunda, inkundo zari iza kera. Ubu ni amafaranga, ntahari inyungu. Rero sawa. Hayi, yego, ni ibyo ngibyo nyine. Sawa. Sawa.